Oya, winshyiraho izo miteja. Ese ariko Izo nsinga. Uri muremure, nkunze uburebure Niyamya. bwawe. Buretse gato, buretse man, niyamya abantu muhora mubwira ngo ndi igikuri, ndabibujije. None yahamagaye uwamuposoye ngo aramubwira ati: "Ubu burebure bwanjye, ubu bugufi bwanjye se hari icyo wabuposoraho?" Dogiteri ati: "Ibyo ntacyo umuntu ajya abikoraho, niko Imana yakuremye, akomeza wiyakire." Njyewe reka mbabwize ukuri. Ariko abantu ntabwo muhora uri bugufi. Ndakwiyamye, ntabwo ari we mbajije. Ndi kukureba mu gihorero. Umva, kareba iwanyu hashya. Umva, ndamaze niba ndi mugo. Ikindi kandi, kuki uguma mana? Bavuga ibigoramye imihoro ikaraza. Mbese simuzongere njye kumbwira ngo ndi mugufi. Ariko chéri, birakubabaza se? Birambabaza nyine. Nese ko ari kumeze? Kamera ijana. Umukobwa ndimo gukunda kandi nkomeje gusengera ni umuntu witwa Muyango. Nubwo isi uzisanga ugasanga inyanja iri mu kirere, ibicu nibyo duhagazeho, ntuzigere uvuga icyo wapfuye n'umugabo mu nzu. Kabisa. N'iyi si yakwibirindura, nunasonza ugasanga aricyo cyakugaburira, uzareke ujye ku irimbi bagushyingure. Ntuzavuge icyo mwakundaniye. Niba cyarangiye, cyarangiye. Ntabwo wigeze uza kuri ntuza ngo utubwire ukuntu mwakundanye mufata icyemezo cyo kubana, ntabwo watubwiye détails. Ntuze kuvuga icyo wapfuye n'umugabo kugeza umunsi muzahana divorce cyangwa mugasubirana, Imana ibifashije. Uzapfa utyo. Ubwo si ubutumwa? N'undi wese muvumye uwo muvumo rwose, muzapfe mutavuze icyo mupfuye n'abagabo banyu mu nzu.